Bonjour, turabasuhuje cyane aho muherereye hose, amahoro y'Imana akomeze kubana namwe. Uno munsi tubazaniye amagambo akomeye Butera Knowless yabwiye His Excellence President Paul Kagame, amushimira ku kuntu yita ku baturage. Turabasaba gukora subscribe kuri Burundian and Rwandan News kugira ngo ibiganiro nk'ibi tubazanira bihite bibageraho. Rero tudatinze, reka tumukurikire. Murakoze, nyakubahwa chairman w'umuryango wacu FPR Inkotanyi. Amazina yanjye nitwa Ingabire Butera Jeanne, ariko abenshi bakaba banzi nka Butera Knowless. Ndi umuririmbyi cyangwa se umuhanzi, niwo mwuga wanjye. Nyakubahwa chairman, kubona aho umuntu ahera n'aho asoreza avuga ibigwi byanyu, avuga ibyo mwadukoreye nk'Abanyarwanda n'Abanyarwandakazi, biragoye. Ntaho wahera, ntaho wasoreza. Ariko njye ndibuka nyuma y'uko muhagarika Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994, haba ku muryango wa papa n'uwa mama, nasigaranye n'abantu batatu. Hanyuma ariko nta gihe cyaciyemo, babiri nabo baragenda. Muri abo babiri hari harimo na mama wanjye, nsigarana n'umuntu umwe. Noneho uwo muntu umwe nawe yari mutoya, ubundi yari akenewe nawe kuba yabona umuntu umurera, ariko afata inshingano zo kurera akana yari asigaranye. Ariko ngewe tuba mu kazu gato cyane, ubuzima buba ikibazo. Hanyuma akajya ashaka uburyo ki twabaho, abona akazi k'ubwarimu, aragenda, ariko akabona ahantu kure cyane, bikajya bituma ansiga mu gitondo nka saa 9 z'ijoro, ndetse akagaruka bitinze, nkasigara muri ka kazu. Ako kazu twakitaga ikibahima kubera yuko nyine katurutiraga kuba hanze. Nkasigara muri ka kazu. Rero nari mfite akadéfaut, nagiraga ubwoba, natinyaga ijoro, nkavuga: "Se Mana yanjye, noneho ibintu bizashobokara?" Hanyuma nza gushaka technique, ndavuga: "Rero ubu bwoba ntabwo buzashoboka, ngewe ngiye guhangana n'iri joro n'amanywa. Nzajya ndara nsakuza, mbyuke nsakuza, ndirimbira hejuru, ku buryo niba ari umugizi wa nabi, niba ari umujura, niba se wenda ari igisimba," kuko nari akana gato, mvuga n'igisimba cyansanga mu nzu kikananjye, cyangwa se umuntu waba yamenye amakuru akavuga ati: "Uyu mwana w'umukobwa ari mu kazi uko wenyine, nanamuhohotera," ibyo bintu byose nibyiteranya bikumva rwa rusaku, biceho bivuge biti: "Kano kazu kararinzwe." Ibintu narabikoze, technique icamo, nta kintu nabaye. Hanyuma urwo rugendo natangiye amashuri abanza, primaire, ndayiga irarangira. Ariko mu kurangira tugera koba tuvuga: "Se noneho secondaire umuntu arabigenza gute?" Ibintu byari ibibazo, turi kubunza imitima, tugira gute, dusanga mwaduciriye inzira, nyakubahwa chairman. Secondaire narayize irarangira nta giceri mutwishyuriye. Ibyo ntabwo byarangiriye aho ngaho, na université nayo ndayiga irarangira. Ariko hagati aho, ubwo ngubwo niho natangiriye n'umwuga w'ubuhanzi n'ibiki, n'akantu kagenda kaboneka. Akantu ni amafaranga, nyakubahwa chairman. Noneho hanyuma ntangira kuvuga: "Rero ibintu biri gucamo, akantu kari kuza, fine, ariko nakomeza n'amashuri nta kibazo." Nkomeza no mu cyiciro cya gatatu cya kaminuza cyangwa se masters, nshakisha ishuri. Nshakisha ishuri, ndibona ku ishuri ry'Abanyamerika riri hano mu Rwanda ryitwa Oklahoma Christian University. Njyayo, bankubita ibiciro, nkabona ibyo biciro birahambaye, biri hejuru. Umuntu umwe arambona, avuga: "Se ko mbona uri ahantu gutya, amafaranga ubwo ntabwo uteye ubwoba?" Ndavuga: "Niko bimeze." Arambwira ati: "Rero genda ushake kimwe cya kabiri cy'ayo mafaranga, kubera yuko andi yose asigaye guverinoma y'u Rwanda mubereye umuyobozi, nyakubahwa chairman, barabirangije, barayishyuye." Umubyeyi. Hanyuma urugendo rurakomezanya ko waciye amani, murumva nababwiye akantu karaboneka. Nari mfite inzozi nyinshi cyane, mu nzozi nyinshi zaciyemo n'izitaracamo hari harimo no kubaka inzu, kuko naravugaga aka kazu nakuriyemo gatoya, nkeneye inzu nini ku buryo icyumba nzajya mba naryamyemo atari icyo mbyukiramo, mu rwego rwo kwisanzura. Hanyuma ntangira gushaka rero ahantu nagera Kigali nkabona akantu k'akabanza gatoya, ntabwo bishoboka. Ahantu hose nkabona ntabwo mishimiye. Ndakomezanya ko waciye amande, mfatanyije n'umufasha wanjye Clement, turamanuka turenga kiriya kiraro Gahanga, ehe tubona hariya agasozi hejuru ahantu bita tugera ahantu bita Karumuna. Ubwo ni uko nguko twinjiye Bugesera, ni uko nguko ninjiye. Abantu ba Karumuna barahari na Bugesera muri rusange. Twageze muri uriya musozi nyakubahwa amani, tureba kariya Akagera, wahagaze ari amazi uhita ubona ari urwererane. Ibintu byo kubasa na Nyabarongo ntabyo ushobora kubona. Twese tuvuga naha nta n'ahandi, naha twashakaga, ntitwaza twenyine, amakuru ntitwayiherana, dushaka bagenzi bacu ba Tom Close, ba Platini, ba The Ben, abartiste batandukanye ndetse n'inshuti z'imiryango, kuko twari twarabonye n'imiryango. Turaza turubaka. Ariko muri iyo process nyakubahwa chairman, bana abanyakigali nabo ntabwo baba boroshye, ni abacantege bamwe muri bo, ntabwo ari bose. Baguca intege, baratangira baravuga se ririya shyamba mugiyemo muhunze iki, mugiye mu ishyamba kwiyahuramo noneho. Bakatubwira bati rero niba muri abantu bigize abantu bakunda ibidukikije amashyamba, mutwemeze mugende mu mashyamba ya za Nyungwe tubabone, tubashime tuti mwarakoze, cyangwa na Nyungwe nibabana ntoya mwambuke muri bya bihugu by'abaturanyi hirya, tubemere nyine nk'abantu bakunda amashyamba. Umuntu rero w'inshuti yawe ukwegereye ashyizemo ako kantu ntabwo ubura kugiramo ikikango. Ariko nyakubahwa chairman, ikintu cyadukomeje tukaguma muri ubu Bugesera ni vision yanyu, nuko twizerera muri mwebwe. Twaravuze tuti twarebye vision mufitiye u Rwanda, tureba vision mufitiye buno Bugesera, noneho tukicara tukiganiriza tukavuga ariko situvugishije ukuri, umusaza agize gutya afata ikibuga agikubise mu Bugesera, afashe imihanda. Nyakubahwa chairman, hano hari abantu baca muri iriya mihanda ya Gahanga baza hano i Bugesera bakifotoza bakabeshya ngo bari bari mu Burayi kandi bari bari mu Bugesera. Ukareba ibyo bintu byose ukavuga ati ndaguma hano byanze bikunze. Turahaguma bigenda neza, turatura, turatekana. Ariko noneho nyakubahwa chairman, ikintu mwadukoreye nk'abantu b'abajene turavuga ngo mwakoroze umuti, mwadukoreye umuti mu buryo butabaho. Tugiye kubona tubona mu buryo butunguranye mwebwe na madame mutubereye abaturanyi b'i Bugesera. None ibintu mwabishyize ku rundi rwego nyakubahwa chairman. Ibintu ba bantu baduhamagaraga batubwira mwagiye mu mashyamba, mwagiye mu iki byose, wajya kumva ukumva umuntu araguhamagaye, alo wanshakiye akabanza niyo kaba 15 kuri 5, ariko nanjye ngatura mu Bugesera. Ugahita wibuka ya magambo yakubwiye, ukambwira umva zamuka mu ijuru rya Gasogi naho hari ibibanza n'imiturire. Bugesera bwararangiye, byari hatari. Itariki ya 15 yaradutindiye, sinzi umuntu wayishyizeho, ni kure bitabaho, ku buryo mu rwego nyine rwo kuba tayari tuba tumeze gutya, kuvuga uti ntawamenya, ushobora kuba uri gupitapita aho ngaho ukabona akantu k'agafomu kariho igipfunsi pa, ukabura ateye urimanukiye, uragiye ukagenda utanaseze. Abanyabugesera murabizi ko ako kageso gucaho batanaseze ataba ari ubwa mbere bagakoze, ariko ni uko nguko turi tayari nyakubahwa chairman. Nyakubahwa chairman, yarigiwe uhura n'abantu bakavuga ngo iryo terambere ni iry'i Kigali, ahandi hose ntari hari n'ibiki, kandi bakuzi ugahita babwira ariko murabizi ko aho handi hose ari homba, kandi baba bazi ukuri. Bakabura icyo bavuga, za nkwenkwe zabo bakazishyira hirya, ukabaha ukuri nyine ukikomereza.